Turagushuhuje muri kano kanya tuguhaye n'ikaze. Iyi nk'uko ubibona ni Ubuzima TV show, channel ikugezaho ibiganiro byiza biteguye neza kandi by'ingirakamaro. Ni ibiganiro bitandukanye byibanda ku buzima nk'uko mumaze kubimenyera. Njyewe ndi Japhet Ntakirutimana. Niba uri mushya kanda subscribe, dukomezanye muri iki kiganiro ndetse n'iby'ubutaha bizakugereho mu buryo bworoshye. Menya uko wakwivura nuko wakwirinda kuruka uri mu rugendo. Iki kiganiro ni cyiza, ndagushishikariza kugikurikira kugeza gishoje. Kuruka uri mu rugendo ni indwara abantu benshi bakunda kubona cyangwa kugira ikibazo cyo kuruka igihe bagiye mu rugendo. Ikabiterwa no kugenda uhindura aho wicaye cyangwa uhagaze mu gihe runaka, cyane cyane igihe ugenda n'imodoka, indege cyangwa se ubwato. Kuruka ni uri mu rugendo biterwa n'iki? Ibi bishobora guterwa n'imwe mu mpamvu zikurikira. Iya mbere, kugenda imodoka igucugusa cyane, ukata amakorosi cyangwa imikuku. Impamvu ya kabiri, kutamererwa neza mu mubiri. Impamvu ya gatatu, impumuro ishobora guturuka ku biryo cyangwa se ibindi biri mu modoka, kimwe n'amavuta yo mu modoka nka essence cyangwa mazutu. Ubusanzwe igice gishinzwe kugenzura imigendere ni ukugenda utambuka, giherereye mu gice cy'ugutwi imbere. Iyo kinyuranyije n'iby'amaso yawe agenda abona, byoherereza ubwonko cyangwa se byoherereza ubwonko ubutumwa butandukanye. Muri icyo gihe ako gace gatangira gucangwa, bityo n'ubwonko ntibusobanukirwe. Ibi nibyo bitera kumva warwaye, ugatangira kugira isesemi. Ibindi bimenyetso ushobora kubona harimo kubira ibyuya, guta inkonda, kubabara umutwe, guhindura ibara ry'uruhu cyangwa kumva ukonje cyane. Ndagushishikariza gukurikira iki kiganiro kugeza gishoje, kuko nibyo byiza biri bukugirira akamaro. Ibyinshi by'ingenzi turagenda tubikugezaho. Ni mu buhe buryo cyangwa se ni ubuhe buryo ushobora kwirinda kuruka uri mu rugendo? Hari uburyo ushobora kwirinda iki kibazo udakoresheje imiti. Dore bimwe mu byo wakora. Niba ugenda mu modoka ukumva urazungera, gerageza gufunga amaso cyangwa usinzire. Mu gihe impumuro zitandukanye zigutera isesemi, egera ahari idirishya ku buryo umuyaga ukugeraho neza. Wirinda kwicara ahantu hatuma ubura umwuka. Irinde kureba filime cyangwa muri telefone cyangwa ikindi kintu gituma uhanga amaso cyane nk'izindi modoka cyangwa ibiti. Irinde kurya ibiryo byinshi cyangwa kunywa inzoga mu gihe ugiye gufata urugendo, cyane cyane wirinda ibiryo bigira cyangwa birimo amavuta menshi. Niba impumuro igutera kuruka, ushobora kwitwaza indimu akaba ariyo wihumuriza igihe wumva utangiye kugira isesemi. Uretse indimu, ushobora no guhekenya shikarete izirimo minti, nizo zikiza neza. Usibye indimu, ushobora no kuba wakoresha amaronji, ukazajya ugenda uryaho agace gato gato. Mbere y'urugendo gerageza kunywa amazi ahagije, ariko nanone ntunywe menshi cyane kuko nayo yagutera kugira icyo kibazo. Kandi uryame usinzire bihagije. Wirinde kunywa inzoga cyangwa ibiryo bishobora gutuma wumva uhaze cyane. Ni iyihe miti noneho ikoreshwa mu kurinda kuruka uri mu rugendo? Hari imiti itandukanye iboneka muri za farumasi ishobora kukurinda cyangwa kugabanya kuruka uri mu rugendo. Egera farumasiye umubaze
imyinshi mu miti yo muri ubu bwoko ushobora kuyigurira udafite urupapuro rwa muganga cyangwa se ruriya bakunze kwita ordonnance médicale. Imwe mu miti twavuga nka ondansetro, stigelo, promethazine, biscopa n'iyindi. Iyi miti uyifata mbere yo gukora urugendo hagati y'iminota 30 n'isaha. Ku bindi bisobanuro n'uburyo ugomba kuyifatamo baza farumasiye birambuye. Iyi miti iyi miti yo muri ubu bwoko ishobora nayo gutera ikizungera ubwayo. Ni ngombwa cyane rero kudatwara cyangwa gukoresha ibindi byuma bisaba imbaraga mu gihe wanyweye iyi miti. Ubundi buryo bukoreshwa mu kuvura iki kibazo, tangawizi nayo ishobora gukoreshwa mu gukiza iki kibazo. Ushobora kuyihekenya yonyine cyangwa ukayinywa mu cyayi mbere yo gukora urugendo. Udashoboye kubona icyayi ushobora kuyinywa mu mazi. Guhumeka gahoro gahoro winjiza umwuka wongera uwusohora. Ubu buryo bufasha ubwonko kubona umwuka uhagije, bityo ukaba wirinze isereri. Ikiganiro nk'iki ngiki rero naha tugisoreje. Turagushimiye cyane wowe warudukurikiye. Nizera neza ko iki kiganiro kigize ibyo kigufasha. Niba utagira iki kibazo mu modoka, byanze bikunze ushobora kuba uzi neza abantu bakigira, wazagezaho ubu butumwa nguhaye muri kano kanya. Izi nama ukazibagira, ubutaha bakazakora urugendo nta kibazo na kimwe bagize mu rugendo. Turagushimiye rero naho ubutaha. Niba utarakora subscribe ntugende utayikoze, nyaboneka kugira ngo ibintu bigende neza n'ubutaha tuzabanemo neza mu bindi biganiro. Bye.